Tubahaye ikaze hano mu murenge wa Rutunga, aho tugiye kubazanira iki kikadasiteri kinini rwose mubona imbere yanyu, tugiye kuyijyaho neza, kadasiteri rwose iri gukorerwa amasuku ku bwinshi, batangiye kuyishyiramo amakaro, ikaba ihagaze amafaranga makeya hano mu murenge wa Rutunga. Imbere hano ni ahagana ku Bimana, aho muzi hafashe izina rirerire hano mu murenge wa Rutunga, murabona ko iri ku muhanda neza, aha tubibutsa ko ari imiturire, ni imiturire, uyu muhanda uri ku miturire neza, aho rwose mugiye kuhabonera ku mafaranga makeya. Kadasiteri ni iyi tuyigezeho nk'uko mubibona, ikaba ari muri pariseri isa nkaho ari ituyemo igarukamo inyuma gatoya, waza ukiyongeraho korotire, murabona ko ari kadasiteri nziza cyane, iri gushyirwamo amakaro mo imbere, mbese ikoze muri bwa buryo bugezweho, ikaba ifite pariseri rwose igaruka inyuma. Reka tugereyo turebe, murabona ko ari ahantu heza, ahantu ushobora kuza ugatura, umuntu yavuga ko rwose ari muri tura neza. Muri kubona iyi kadasiteri, tugeze mu bikari byayo iracyari gukorerwa amasuku, mbese iracyari kwitabwaho. Ni ahantu heza cyane ushobora kuza ugatura, ushakamo n'ubundi butaka ushobora gukoresha. Rero aha hantu hafite ibyumba 5 utabariyemo n'uturiya dukorodoro n'amasaro ya dubure, ifite ibyumba 5. Reka turebe ko twarebamo imbere tukabereka uko hameze. Ni kadasiteri ikiri gutunganywa, rero murumva ko kuba wahita uyinjiramo bigoye, ikiri gutunganywa, ariko aho igereye aha ngaha ihagaze miliyoni 25. Ni ahantu heza cyane hafi n'ibikorwa remezo bya Rutunga, imbere hariya ni ku isoko, ni ku murenge hafi, mbese navuga ko iyi nzu iri mu buryo bwiza. Ngwino rero witurire mu gace keza kandi gatekanye ku mafaranga makeya, ukazaboneraho no kuba wakwagura ibikorwa byawe nk'ubutaka. Hano haracyaboneka ubutaka bunini cyane ushobora kuza ukagura, ibintu bikagenda neza cyane. Murakoze rero, turabashimiye, mugire ibihe byiza.